Oh yes, murabizi neza ko buriya mu buzima ngewe ntago nabahereza inkuru mbi kandi mbizi ko twese tuba tugomba kuba twayirebana mpaka irangiye cyangwa se itangiye mpaka irangiye. Dutangiye agakuru keza ahangaha ndetse barakwereka hari umukobwa mwiza ndetse mwiza cyane wari uri kuba wasunika cya kigare kimwe kiba cyikoreye ibintu, niko kuba yagisiga hanze arangije yinjiramo ahangaha atangira kuba yabwira umusaza ati se wampaye agasosi ahangaha ko numva imbaraga zinshiranye nkaba nakongeramo imyuka rwose. Ati ngende ishakira agasosi bigaragare disiko y'umukobwa ak'ubuzima kari karanze ndetse ubuzima ntabwo bwari bwaramuhiriye. Ahangaha yari afite ka kashashi bita kavera, arangije atangira kuba yagakuramo rwose, hari harimo ya mikati myiza ndetse minini, atangira kuba yahuruma ndetse ari kuba yakaruma neza ategereje ko bamuzanira agasosi ngo atangire kuba yasomeza ahangaha. Kwereka muzehe wa kazi wari uri gukora mu karesitora ahangaha, twamutumye isosi ariko yaragiye aba yatuzanira ibiryo ndetse birimo n'amakaroni. Umukobwa wacu niko kuba yahaguruka arangije aramubwira ati papa, ati ntabwo nagutumye spaghetti ngewe, ati nishakira agasosi nta mafaranga nabone yo kuba nakishyura ibi biryo. Umusaza niko kuba yambwira ati birye rwose nta kibazo, ati birye nta kibazo. Agakobwa niko kumubwira turakoze. Umusaza niko kuba yagera imbere aramubwira ati ndabizi ibi uri kuba wanyuramo, ati ntabwo byoroshye rwose kuba warabuze umugabo ukaba ku izina ryawe hari umupfakazi. Disi wa mukobwa twavugaga ngo ni umukobwa ndetse mwiza, bigaragare ko yari yarashatse umugabo ariko uwo mugabo akaba ataragihari ndetse uyu mukobwa akaba yari umupfakazi niko bavuga mu kinyarwanda. Disi muzehe nawe yaramubwiye ati umugabo wawe yaza kuba ari ahangaha, ati akabaye yishyuye ibi biryo, atari ko birye nta kibazo. Disi nyiramwiza wacu ahangaha yatangiye kuba yarya ibiryo ari kuba yabiciramo cyangwa se yabitamwa amarira ahangaha. Disi yatangiye kuba yakibuka ubwo yari ari ku kiriyo cy'umugabo we, hari umugabo ahangaha rwose waje ndetse murabona ko ahangaha uyu musore rwose akunda kuba yagira amahane. Christian yaje ku kiriyo atangira kuba yabwira umugore wacu nyiramwiza ati umugabo wawe yarandimo amafaranga, ati kandi ikindi ati yagombaga kuba yayanyishyura. Murabizi abangaba iyo bari guhamba baba bafite ivu, niko umugabo kuba yafata ivase yari irimo ivu arangije niko kuba yayikubita hasi. Mama we bananga uyu mugabo Christian ntago yari mwiza habe na gatoya, niko kuba yafata ivase yari irimo ivumbi ry'umugabo wacu arangije abasha kuba yarimena rwose. nuko nguko ivase yarimennye ndetse ivumbi ritangira kuba ryatumuka aho ngaho ndetse rigenda rigwa no ku nkweto ye gakeya. Ahangaha nyiramwiza we yakomezaga arira amubwira ati ndakwinginze babarira, ati reka kuba wakora ibyo bintu. Kumba ahangaha wa mugabo wacu yari yitwaje n'amazi n'agacupa k'amazi, atangira kuba yasuka amazi muri ryavu ngo ribe ryaba umuyonga ritembe. Banange ibaze nawe kuba wabura umuntu wawe ku munsi w'ikiriyo ukagira undi munsi mubi nk'uyu nguyu. Ibi biba bimeze nko kuba wabura uwawe inshuro ebyiri zikurikiranyije ndetse mu gihe kimwe. Christian yaraje byose arabyangiriza ndetse icyo gihe umukobwa yaratakambaga ati rekeraho rwose nemeye kubasha kuba nzakwishyura. Barakwereka umukobwa nyiramwiza wacu yaje ahangaha rwose atangira kuba yashyira ku isoko imwe mu mitungo yari afite ndetse ahangaha yatangiye kuba yatanga avuga ati mama, ati mbabarire rwose inzu wowe na papa mwansigiye, ati mbashije kuba nayigurisha muzihanganira umukobwa wanyu, ati ariko ngomba kuba nakwishyura ideni ry'umugabo wanjye nkavanaho igisebo ku muryango wanjye. Mu buzima bwose uzabamo uzaharanire kuba wisanzuye cyangwa se nta kibazo ufitanye n'abantu ndetse bose bakubaha bazi kuri Mr Cyizere cyangwa se bakugirira icyizere. Nyiramwiza wacu nawe yakoze cyane ndetse ahangaha murabizi yari ari mu kazi, yari avuye kuba yakifatira icyo kurya ari kuba yavuga ati ndetse yageze ahangaha hanze arahagarara avuga ati mana nyagasani warakoze, ati kuba iyi myaka ine ishize yose ati amadeni narayishyuye, ariko ntibyamubujije kuba yakomeza kuba yasunika cya kigare. Barakwereka ahangaha hari imodoka imwe zimwe nziza zita Mercedes yaparitse ahangaha rwose ivamo umugabo mwiza w'igikwerere w'inzobe, ubona ko ari umugabo ufite amafaranga ndetse wubatse ikofi, bigaragare ko yari yiviriye mu bukwe cyangwa se yari ari kuba yabujyamo.
barakwereka Nyiramwiza ahangaha nawe yatangiye kuba yamureba aratungurwa, niko kuba yaza amwegera, niko gutangira kuba yamuhamagara ati ese Samu, ati si wowe Samura? Samu niko gutangira kuba yahamagara ati Nyiramwiza, ati gute watinyuka kubura ahangaha? Kumva umugeni we yari ari kuba yamureba. Samu atangira kubabwira Nyiramwiza ati iyi myaka 5 ishize yose buriya, ati ndabizi watekerezaga ko napfuye. Nyiramwiza niko gutangira kuba yambwira ati ese ni wowe cyangwa ndi kurota? Umugeni niko gutangira kubwira Samu ati ese uyu mugore umeze nk'umusazi we noneho, ati ko numva afite n'impumuro bari kuba yambangamira, atari ahangaha mu biki? Kumbe Nyiramwiza wacu we byari byamurenze. Samu nawe ari ahangaha ari kuba yambwira ati ntago nakiyumvisha uburyo ki uturi ahangaha. Niko gutangira kuba yabwira umugore we ati rwose niwe mugore wanjye wahoze ari umugore wanjye wo hambere, ati yabashije kuba yanyishyurira amadeni yose nari mfite, ati ubu ngubu njye nawe tugiye kuba twabaho ubuzima bushimishije rwose butari mu mwanda w'amadeni. Nawe unyumvira amagambo y'umugabo n'umugore bari bari ahangaha, ndetse batangiye kwishima imbere ye bavuga ati rwose imbwa zirarya abagabo bakishyura. Disi Nyiramwiza ahangaha we yatangiye kuba yarira amubwira ati ariko Samu ntago wakagombye kuba warakoze ibingibi, ngo numara warangiza unsige. Akivuga amagambo menshi, wa mugeni niko kuba yamukubita urushyi aramubwira ati mada, ati ndakwinginze ku mugabo wanjye, ati ube wagabanya utwo tugambo uri kuba wavuga twose, ati urabona, ati reba neza ngiye mfite impeta nambaye, ati kandi wowe ntago yari yarakujyanye cyangwa se ngabe yanakwambika impeta, ati si ubwo wowe uri umugore nyabaki? Ati wowe kandi ubu nawe, ati ubu ujya wibara mu bagore, ati nta mugore ukurimo rwose. Kumbe Nyiramwiza nawe yatangiye kuba yabwira Samu ati ese ibingibi byose yari imipangu yawe? Ati kubera icyo watumye ngurisha inzu mu rugo bari barampaye nk'umurage? Disi byari bibabaje ndetse biteye n'agahinda, ndetse nanjye uwo mugabo rwose Samu arambabaje ndetse atubabaje twese. Disi ahangaha ka Nyiramwiza kakomeje kuba karira ndetse gatakamba kamubwira ati Samu, ati ntago wakagombye kuba warankoze ibi wa mugome we, ati ntago wakagombye kuba warankugize ibi ngibi, ati kubera iki nabashije kuba nakwizera, ati kubera iki naguhaye icyizere utari ukwiye. Niko kuba kari kumunigagura. Samu arangije aba yakajugunya mu muhanda arakabwira ati wowe uri inzererezi, ati uri inzererezi, ati ubundi najyaga kuba nakundana nawe ndi kuba nareba hehe? Kumba amaze kumusunika mu muhanda hari imodoka yazaga irangije niko kuba yagonga wa mukobwa wacu Nyiramwiza. Mbanzi bya Nyiramwiza twe dutangiye kuba twakunda birangiriye ahangaha, ndetse umukobwa yaguye ahangaha sori nako ntago ari umukobwa ni umugore, atangira kuba yava amaraso, ndetse ikigabo cyaraje kimuhagarara hejuru, kirangiye gitangira kuba cyamubwira ati ubu ngubu rwose nta kintu mfite ngiye nagufasha, ati ndabona ko ubuzima kawe noneho kagiye kuba karangira, ati wakekaga ko ari njye napfuye, ati ariko reba aho bigeze, ati ni wowe ugiye kuba wapfa. Mu ndebere ukuntu umuntu agenda agahinduka ndetse akaba yahindura n'undi mubi. Uyu mugabo uyu mugore yahoraga akeka ko yapfuye, ariko ibintu byose yaje kuba yamukorera cyangwa se ibintu byose byaje kuba byahinduka ibindi bindi, ndetse umugabo twaje gusanga cyangwa se tuje gusanga yari muzima, ariko yaragiye abasha kuba yakisha uyu mugore ndetse yishakira n'undi mugore. Yes, reka nkwibutsa ko turi mu cyumweru cyo kuba twatanga subscribe, ndetse ku muntu utarabasha kuba yakora subscribe nabe yakora subscribe kugira tuzajya cyekwa inkuru nk'izi ngizi, ndetse zigira amasomo zitwigisha mu buzima nayo zibasha kuba zadusigira. Ndetse ujye no muri comment tubwire uko uri kumva iyi nkuru, ndetse utange n'igitekerezo cyawe cy'uko ubyumva ubaye ari wowe uri kuba wakorerwa ibingibi muri iyi nkuru. Ndetse ntibibagirwe kuba wakanda like nuza kuba wakunda inkuru yacu, no kuba wadukorera share ku bantu bawe nabo babe bakirebera inkuru nk'izi ngizi. Ndetse ahangaha hari uwari uri kuba yakibuka ubuzima bwose yabashije kuba yanyuramo, ndetse aharyamye hasi imodoka yamugonze mbanza agiye kuba yapfa Nyiramwiza wacu. Kumbe barakwereka ahangaha Nyiramwiza mbanza yari yaje ahangaha ku bitaro yashigukiye hejuru rwose, naho ubundi Nyiramwiza twari tugiye kuba twamubura muri aka kanya turi kuba twamurebamo akaba tuvuyemo rwose. Agikanguka yikanguye cyangwa se yakangutse bari kuba bamuhamagara bamubwira ati ubu ngubu tuvugana rwose Samu atari muri koma ameze nabi ararwaye. Umukobwa niko kuba yakitegereza ku saha
arangije aravuga ati umuginga ati yambeshe imyaka yose ko yari arwaye cyangwa se yapfuye, ati none aracyari muzima, naje kumenya ko ari muzima. Ati kanze njye kuba namwigisha isomo, ngiye kuba natuma apfa bya nyabyo noneho. Ati gute ubundi nabashije kuba nabeshywe iki gihe, ati nkaba nakishyurana ziriya miliyoni zose ndetse bikansaba no kuba nagurisha urugo rw'iwacu mu rugo. Datinze barakwereka aha ngaha hari uwateraga intambwe gutyo ndetse aza kuko nguko ameze nk'umusirikare rwose uvuye ku rugamba. Barakwereka Nyiramwiza wacu nyuma y'igihe kinini yari amaze arwaye ndetse nawe ari muri koma yenda gupfa kubera impanuka yamubayeho, yabashije kuba yakanguka. Kumbe barakwereka aha ngaha hari umumama wari uhari ari kuba yabwira wa mukobwa twigeze kuba twabonana na Samu, ari kuba yamubwira ati umuhungu wanjye ndabizi rwose araza kuba yakira, ati reka tube dusangira kuri utu tuntu turyohereye. Bigaragare ko uyu nguyu umugore yari mama wa Samu wari uri aha ngaha, ndetse bakiri aho ngaho wa mukobwa wacu yarinjiye. Nyiramwiza yinjiye nta no gukomanga ndetse nta no kuba yabaza ati mwiriwe mute, niko gutangira gutera intambwe yegera imbere, ndetse mama Samu nawe niko kuba yaza aha ngaha atangira kuba yamwitambika. Barakwereka yanjiji yacu y'umukobwa yatangiye kuba yambwira ati se ugarutse kuba watera akavuyo aha ngaha, ati dore ibyandiko byawe, ati ugomba kuba wadusinyira aha ngaha ko nta sano ufitanye n'umugabo wacu. Ndetse aha ngaha umukobwa wacu Nyiramwiza yinjiye aha ngaha bamugambaniye, ndetse aka gakobwa kari kuba kagambana na nyirabukwe ko bagomba kuba bagira ibyo batunganya atari aho. Kumbe mu kuba babitunganya umukobwa yahise abinjirana, niko kuba bamuha ibyemezo aha ngaha agomba kuba yasinyaho, ndetse ibyo byemezo byari birimo na seritifika igaragaza ko wa musore wacu Samu yabashije kuba yapfa. Aha ngaha mabukwe cyangwa se nyirabukwe cyangwa se nyina w'umusore yatangiye kuba yakiriza ati umwana wanjye. Umukobwa nawe wari uzi izo bari kuba bakina yarabasunitse arababwira ati murabizi ko ibyo murimo ntiwe ngiye natari kubasha kuba nabyakira cyangwa se nabyizera. Niko kuba yaza aha ngaha kuri rwa rusore rw'urugome ndetse rwa Samu aha ngaha rwose atangira kuba yarabwira ati byuka, ati byuka wa muhemu we. Aha ngaha wa mukobwa niko kuba yabwira mama w'umusore ati ese urakomeza uri aha ngaha, ati urebera umwana we bari kuba bamushinyagurira. Umumama ati oya, ati ibyo ngibyo ntabwo nabyemera, ati ngomba kuba nasohora iyi ndaya aha ngaha. Namwe mwumve nyirabukwe w'umuntu yarahindukiye rwose aha ngaha atangira kuba yakiriza, ndetse na wa mukobwa wacu ndetse w'umugore we muri iyi minsi atangira kuba yakiriza. Kumva aha ngaha Nyiramwiza we yari yaje ari kuba yavuga ati uriya nyana y'imbwa cyangwa se uriya mugabo wabashije kuba yambeshya atagomba kuba yabiryozwa. Kumva wavugaga ngo yapfuye. Uko umukobwa yakomezaga kumutimbura yatangiye kuba yakurura amashuka bigaragare ko yari ari muzima. Uyu mukobwa wacu Nyiramwiza we agahinda kakomeje kuba kamwica, kavuga ati kubera iki koko nabashije kuba nashyukwa n'uyu mugabo akaba yarangize kuriya kugeza naho biriya byose byabaye. Disi umujinya waramwishe akomeza kuba yahondagura umuntu. Nyirabukwe niko ko yambwira ati ariko nta n'isoni ufite muko, ati ntago wabasha kuba wagirira impuhwe kuri kubona ko uyu muntu yapfuye. Umukobwa niko kuba yabwira nyirabukwe ati niba ari byo koko nzabasha kuba nakwitaho, atari ko wambwiye ko umukwe uyu mutipe yapfuye cyangwa se umugabo wanjye, ati rero gute uri kuwambuza kuba namukubita, ati kubera iki, ati hari ubwo umuntu wapfuye yumviriza uburibwe. Umukobwa niko kuba yagaruka aha ngaha amubwira ati Samu ntago wapfa, ati ntago wapfa rwose, ati ndakwinginze kanga kubanza urebe ibyo ndi kuba nacamo. Kumbe Samu wari uri aha ngaha nawe bigaragare ko yari akiri muzima yatangiye kuba yazunguza iminwa, ndetse bigaragare ko inki bari kumukubita ko zari zamubangamiye cyangwa se zamugeze mu matwi neza. Umukobwa yakomeje ababwira ati cyakoze umuryango wanyu muri abahemu, ati ndetse muri n'abagambanyi cyane rwose. Disanga mu bigaragara uyu mukobwa wacu Nyiramwiza yari yaragiye akunda uyu musore wacu, ndetse aragenda amwimariramo bimwe hamwe ubura umuntu kumva nawe ubuzima bwose bwanze kuba bwagenda. Ariko aha ngaha yari yanze kwemera ko n'umusore yagiye koko cyangwa se yaba yapfuye. Kumbe umusore wari uri aha ngaha Samu nawe yakomezaga yirebera gutyo, ndetse bigaragare ko ari agakino bari kuba bakina uyu mukobwa. Barakwereka umusore aho aryamye
yabaye yanusha wa mugore wiwe mushyashya bari kumwe ngo abe yasakuza cyangwa se yatera akaduruvayi kugira ngo uyu mukobwa wari uri ahangaha areke gukomeza kuba yamubazaho. Mama yakomeje amubwira ati umwana wanjye rwose ndamubuze, ati rekeraho kuba wanshinyagurira. Umukobwa niko ko yambwira ati ariko mama, ati ngewe ibintu muri kubasha kuba mwambwira, ati ntago ndi kubyumva, ati gute nashobora kuba nabaho, ati umugabo wanjye adahari. Disi biba bibabaje kuba waba uri umuntu mukaba mwakongera guhura imyaka yose yarakubeshye ko yapfuye. Kumva umugabo bari kuvuga ngo yapfuye we yakomezaga azunguza amaboko ndetse bigaragara ko ari muzima rwose cyangwa se ataka umwuka ko karimo. Mama yakomeje ahangaha arira avuga ati kubera icyo umwana wanjye, ati kubera icyo ari umwana wanjye. Ahangaha disi ka Nyiramwiza kahobeye nyirabukwe ndetse karangije kitegereje neza kabona ko bari kugafera, karangije kabona za mashini zimwe zishitura umutima. Niko kuba kavuga ati muratinyuka cyangwa se murakeka mwakongera kuba mwanjije bwa kabiri, ati ndaje nkwereke ibyo ngiye kuba nabakorera muri aka kanya. Umukobwa bari kubeshya ahangaha nawe ntiyari yoroshye habe na gatoya. Niko kuba yafata imashini ahangaha zimwe zishitura umutima w'umuntu umaze kuba yabura umwuka, yatangiye kuba yazikomanya. Umwe bavuze ngo yapfuye rwose nawe atangira kuba yafata amashuka ndetse n'amatora n'igitanda byose bifatanyije kugira ngo aze kuba yakomera. Umukobwa batangiye kuba maze tugiye kuba wakora iki? Umukobwa ati ngiye kuba nakangura umugabo wanjye, ati byibura akangukeho bwa rimwe arebe umugore w'intwari yasize ndetse wabuze byose kubwe ndetse watanze buri kimwe kubwe. Umukobwa wacu Nyiramwiza niko kuba yakegera wa mubeshyi w'umugome ndetse umusore w'indyarya wuzuye n'ubugome, arangije atangira kuba yamukubitisha rya shanyarazi. Reka ze rero noneho yiyicira umugabo wiwe ndetse amuhuhure bya nyabyo, ndetse yakomeje amukubitisha amashanyarazi. Umugabo atangira kuba yareba, kumva abangaba bakomezaga barira bataka ati reka umusore, reka umusore. Ndetse umusore muri ako kanya yarakangutse ari kuvuga ati bici y'umugore, ati noneho irashaka kunyica. Umugore nawe ati reka nongere voltage. Ubwo yubuye amaso rwose araza kuba yakanguka mu kanya kari imbere. Umugore ahangaha yazanye imashini arongera aravuga ati nanone ngiye kuba nakongera, uko akanguye ikigabo kigakanura ibyiso. Umukobwa w'ahangaha yari ari kuba yavuga ati rwose ntabwo ugomba kuba wapfa, ati ngomba kuba nakuzura. Kumva umukobwa icyo atarazi, umugabo ari kugerageza kuba yazura yari muzima ndetse cyane. Mama yatangiye kuba yambwira ati ndakwinginze reka umwana wanjye abe yaruhuka, ati se ntabwo wari wemera ko uwo mwana rwose nta buzima gifite yabashije kuba yava mu mubiri? Disi agakobwa ka Nyiramwiza nako katangiye kuba katonganya umusore wari uryamye aho ngaho kamubwira ati se niba wapfuye uri gutekereza ko ngewe na mama tuzabaho gute muri iyi si udahari? Disi Nyiramwiza nubwo umugabo yari yaramuhemukiye, Samu rwose abantu bitwa ba Samu bakunda kuba bahemuka. Agakobwa kakomeje kuba karira hano kavuga ati mama atoya ibi ngibi ntabwo byaba, ati ntabwo byaba rwose. Mama niko kwambwira ati mwana wanjye, ati nanjye buriya ntabwo nishimye ndababaye, ati kuba nabuze umwana wanjye, ati ntabwo nishimye rwose, ati rero ndakwinginze, ati reka umwana wanjye abashe kuba yaruhuka mu mahoro. Ndetse ahangaha rwose mama w'umusore Samu yakomezaga yiriza abwira umukobwa ati rwose ndakwinginze ba wareka umusore wanjye, ati ubugingo bwe buruhukire mu mahoro. Ndetse ahangaha mama rwose wabonaga ko atari shyashya. Umukobwa nawe ari kuba yavuga ati ubu ngubu ikirori cya nyabwo niko kigiye kuba cyatangira. Kumbe bakiri aho ngaho rwose Christian n'agatsiko ke barongeye binjira aho ngaho, ndetse mwibuke twatangiye uyu mukobwa ari kuba yakibuka ukuntu cyangwa se ari kuba yatwereka uburyo ki uyu nguyu Christian yaje kuba yamena ivu ubwo yari ari ku kiriyo, ndetse uyu mukobwa akemera kuba yakishyuriza miliyoni 5 uyu musore yari amurimo. Ndetse mwibuke neza uyu mukobwa wacu miliyoni 5 yari yamaze kuba yazishyura rwose. Ahangaha Christian yaje avuga ati mugombe kwa mwanyishyura, ati amafaranga umusore wanyu andimo. Mama ati mafaranga, ati yego rwose umusore wawe andimo miliyoni 5. Umugabo ahangaha
niko gutangira kuba yakubita nyina w'umusore amubwira ati se amafaranga uri kuba wambaza noneho ati wayabajije umukobwa wanjye cyangwa se umugore w'umuhungu wanjye ati ko ari umukire ko afite amafaranga rwose ko yayakwishyura. Christian yatangiye kwegura umutwe arangije atangira kuba yareba umukobwa aramubwira ati ese ibyo uyu mukecuru ari kuba yavuga ko ufite amafaranga nibyo? Umukobwa se aremera kuba yakishyurira umugabo uri ahangaha ayo mafaranga. Christian ko kuba yareba ahangaha ivaze arangije arayibwira ati ndi kubona batari kumva ibyo ndi kuba nababwira ati zamura icyo kivaze nkwereke. Mwibuke neza aba bantu iyo bari kuba bashyingura abantu babo imibiri yabo ibiri mu ivaze cyangwa se aba bashyingura ariyo kubera ko baba babatwitse. Christian yamena ivaze aho ngaho ndetse amaze kuba yamena ivaze abari bari aho ngaho bose ubwoba burabataha. Ivaze kumara kuba yagera hasi barakwereka nta vu ryari riri muri iyo vaze. Christian yatangiye kuba yababara aravuga ati ibingibi sinabyizera ati gute umuntu yaba yapfuye ati akaba nta vu murashyira amahanga ati rero ubwo murashaka ubundi buryo nza kuba nabikoramo kugira ngo rwose numve ko uyu muntu wanyu yapfuye. Mwibuke umuntu bari kuvuga yapfuye cyangwa se bari kubika twe turabizi ni muzima. Ubwo Christian yagiye kuba yakegera wa musore wacu mama yaje kuba yakitambika aramubwira ati umusore wanjye cyangwa se umwana wanjye ati mumureke aruhuke mu mahoro rwose ati niba ushaka kuba wamukubita ataba ari njyewe ukubita. Christian we yari yaje yamara amajangaha yatangiye kuba yatimbura umukecuru ahangaha amubwira ati nta muntu ujya ugerageza kuba yakitambika mu nzira ya Christian. Umukobwa wari uri ku ruhande niko kuba yamubwira ati se wagabanyije kuba wakubita uwo mukecuru ushaje ati amafaranga yawe akazagushakira akayaguha. Ndetse umukecuru we yakomezaga avuga ati wakagombye kuba uri kuba wabaza uriya mugore wiwe amafaranga ati ni umukire rwose azaba yakwishyura. Mwumva umukecuru wari uri ahangaha ndetse yatangiye kubabwira umukobwa ati wakagombye kuba wagurishije iriya nzu y'iwanyu ati baguha nka miliyoni enye ukayishyura. Umukobwa niko kubabwira umukecuru ati ntabwo byakunda ati iriya nzu niyo rwibutso rwonyine nasigaranye rw'iwacu ati ntabwo byakunda rwose ko mba narugurisha. Christian ko kuba yavuga ati rero ugomba kuba wazira amakosa y'umusore wawe ati ngewe ibyo ntabwo bindeba. Ahangaha rwose Christian we yari yaje yamara amaje ariko ngewe niba hari ibyo mutari kuba mwabona uyu Christian rwose yabaye yaje ku isiri ry'uyu mukobwa wacu uri ahangaha Nyiramwiza. Yatangiye kuba yababwira ati ubu ngubu ndabona ibyo kuba mwanyishyura ati mutari kuba mwabikorwa mutari kuba mwabikozwa rwose ati kandi ngewe ati ku mafaranga yanjye buriya ati sinjya mpeza. Mama nawe nyirabukwe yakomezaga ataka ahangaha abwira umukobwa ati ese wabashije kuba wamubwira kuri bo mwishyire ko abasha kuba yava ahangaha rwose akaduha amahoro. Umukobwa niko kuba yambwira ati ngewe nta mafaranga mfite yo kuba namwishyura ati se urumva biri buze kuba byarangira gute? Kandi Christian ahangaha yari yaje yamara amaje ko agomba kuba yakira miliyoni ze 5 rwose. Umukecuru yakomeje kuba yazana utugambo Christian ko kuba yahindukira aramubwira ati ubundi ngiye mu buzima busanzwe nubaha abantu bakuze cyangwa se bari kuba basaza atari ko wowe ndabona nawe ushaka kuba wanzanaho umutwe munini. Kumva umukobwa wacu yari yihagarariye ku ruhande aho ngaho ari kuba yafana ameze nk'umufana ari kuvuga ati nibabaziture rwose ati mukwiye kuba mwakubitwa. Kumbe barakwereka wa mukobwa ndetse w'umugore w'umusore Sam ahangaha muri iyi minsi nawe yari ari kumwe na nyirabukwe ari kuba yamubwira ati ibi ngibi turaza kuba twabicamo. Umugabo Christian niko kuba yabifatanya arangije arababwira ati mwese ndaza kuba nabakubitira hamwe ati niba mudashaka kuba mwanyishyura amafaranga yanjye. Christian agiye ku muryango wa Sam ndetse n'umugore we na nyina arazitagura arakubita rwose bari kuba batakamba nk'uduhinja. Umukobwa wacu nawe yari ari gufana ari kuvuga ati mwagerageje kuba mwangira ikigoryi ati imyaka inishize ati igera kuri 5 rwose ati mwangize ikigoryi mbasha kuba nakishyura ideni ntigeze ndya ndetse ntazi nuko ryagenze. Niko kuba yavuga ati warekeye kuba wakubita mama wacu ukaba wakubita umusore wiwe. Ubwo mama niko kuba yakikanga ndetse na cya gisore aho cyari kiryamye niko kuvuga ati isinda y'umugore ati iri kuba yanshaka iki yandetse njyenyine ubundi. Ndetse mwibuke Christian umukobwa yari amaze kuba yamuhisira nanone aramubwira ati reka gukomeza kuba wadukubitira mama ati kubita umusore kuko niwe wabashije kuba wakujyanira amafaranga
Christian aravuga ati ariko atuzi ko ari byo, niko gutangira kuba yakegera hano. Umukobwa atangira kuba yakitambika umusore abwira Christian ati utaza kuba wankubitira umurambo w'umusore, ati ndakwinginze rwose wiba wabikora. Ndetse ibi byose yari ari kuba yabikora agira ngo ajijishe, niko kuba yakuraho udukangisho abana cyangwa se udukanga abana, ari kuba yabwira Christian ati nugerageza kuba wamwegera ati ndagukatamo uduce. Christian niko kuba yamubwira ati vana iyo mikino aha ngaha ntabwo turi mu gikoni, ati niba wumva ushaka kuba wakina ati jya mu gikoni rwose ujye gukinirayo. Christian niko kuba yakegera umusore hano, arangije aramubwira ati cyari igihe kinini musore, ati se uratekereza ubu ngubu uri buze kuba wancikira hehe? Christian yatangiye kuba yatimbura umusore aha ngaha. Mama we ari kuba yasakuza ati ndekera umwana, icyana nacyo kuba akomeza kuba bakivuna amaguru kiri kuba cyashinyiriza. Ese amafaranga araza kuba yatanga umusore wacu cyangwa se umukobwa wacu yisubiza amafaranga ajya kuba yasubirana urugo rw'iwabo bamusigiye? Christian yakomeje akubita umusore aha ngaha, ndetse mama nawe aha ngaha ari kuba yarira avuga ati ndakwinginze rekeraho, ati rekeraho. Ubundi uyu mugabo Sam wari uri aha ngaha we yiyitaga ngo umugabo urya utwa akarya n'utw'abandi. Ndetse aha ngaha nawe aho yari aryamye yatangiye kuba yakibuka ubuzima bwose yabashije kuba yatuma umugore wiwe anyuramo. Kumbe ntabwo ari we wari uri kubyibuka, yari wa mukobwa wacu Nyiramwiza ari kuba yabwira wa mugabo aha ngaha Christian ati kubita ingegera rwose ati amavi yavuniremo, ariko yabivugaga agerageza uburyo ki mama wiwe atari bubashe kuba yabyumva. Mama we aha ngaha yakomezaga asakuza ati umwana wanjye. Kumbe Christian we yari ari guhonyora umukobwa wacu nawe avuga ati rwose cyice, ati n'ubundi cyabashije kuba cyakipisha. Aha ngaha Christian yatangiye kuba yagikuramo amashati ari kuba yakivuga ati ubu ngubu ubundi ati uwakuruma buzombi. Mama ati ndekera umwana, ati ndekera umwana rwose. Christian niko kuba yakonama aravuga ati uyu nguyu ngiye kuba namukuraho kotsa rwose, ati n'ubundi nta mwana umurimo. Umukobwa aha ngaha disi niko kuba yakongera aravuga ati ese wandekeye umugabo, ati ibyo wakoze ntibihagije. Christian niko kuba yahindukira aramubwira ati njye nakubwiye icyanzanye aha ngaha, ati icyanzanye ni amafaranga rwose, ati nayo ibindi byo uri kubasha kuba wavuga adomayindi ntabwo ndi kuba nabyumva, ati kuko ntabwo ngiye mbitayeho, ati se amafaranga ahubwo murayafite? Kumva umusore aha ngaha byose bari kuba bamukorera ndetse batangira no kumukubita. Mwibuke yabyumvaga aha ngaha rwose yakomeje kuba yafata amashuka ndetse arayakomeza. Mama niko kuba yaza hano yigize intwarikazi, ndetse cya Christian mwibuke cyari gifite amambaraga cyari ikigabo cy'ikijeya, niko kuba cyanaga umukecuru. Umukecuru barara hirya, aba ngaba baza kuba bahagurutsa umukecuru rwose. Ese mwebwe muri kwa mwarebeye inkuru muri kubona ibi bintu bishimishije biri kuba byabera aha ngaha? Ariko nanone tugarukiye umukobwa, uyu mukobwa baramubabaje ndetse kugeza n'aka kanya ku buryo bakiri kuba bamukina imikino. Umukobwa yatangiye kubabwira Christian cyangwa se yatangiye kubasezeranya mama w'umusore ati ngiye kuba natuma umugabo wanjye rwose bamuvaho bamureke, ati kuko ngiye kuba nakemera kuba nakishyura bariya amafaranga. Ariko disi mu mutima nawe yari ari kuba yavuga ati agomba kuba yakishyura cyangwa se yarwozwa ibyo wankoreye. Niko kuba yabwira umusore wacu Christian ati ndakwinginze rekana n'uwo musore atume iminsi 3 rwose amafaranga yawe ndibuze kuba nayabonye. Christian niko kuba yamubwira ati ibyo ngibyo ngiye nibyo mba nshaka kumva, ati ubundi buri gihe ngiye nkorana n'abantu biteguye kuba bakubahiriza amategeko n'amabwiriza. Ati se ureba ko ugiye kuba wakemura diri nyuma na nyuma, ati nubasha kuba wambeshya, ati wowe n'aba babyeyi bari aha ngaha, ati nzaza mbice mwese. Niko kuba yabwira agatsiko ke ngo bagende. Mama nawe niko gusigara hano ashonyagiza umukobwa wacu amubwira ati rwose urakoze, ati urakoze kuba wantabarira umwana. Ndetse mama w'umusore yakomezaga ahatiriza umukobwa ko agomba kugurisha ya nzu y'iwabo bamusigiye akaba yakishyura ideni. Umukobwa niko kuba yamubwira ati ntabwo ngiye kugurisha iriya nzu, ngiye gutanga kimwe mu ntuza zanjye mu bice by'umubiri. Kumbe wa mugore mushyashya wa Samu niko kureba ku ruhande atangira kuba yakisetsa avuga ati disi Marine cyangwa se uyu mupfakazi agiye kuba yatanga ingingo ziwe ku mugabo wanjye, ntago azi ko ari imikino turi kuba twamukina, barangiza aha ngaha bakirizwa. Kumbe umukobwa wari uri aha ngaha nawe
yari yamaze kuba yababona rwose, yavuze ati ntabwo muzongera kuba mwandusha ubwenge habe na gatoya. Niko kuba bakitegereza umusore wari uri aha ngaha. Umukobwa niko kuba yababwira ati rero ati zimwe mu ngingo tugiye gucuruza kugira tubone amafaranga ati ni zuriya musore uryamye hariya. Mama niko guhakana. Umukobwa aramubwira ati reka ati ahubwo n'abaganga bageze aha ngaha. Niko kugera aha ngaha batangira kumutera bya bishinge bita akamatogisi, ndetse muri ako kanya umusore yahise ananguka, niba apfuye simbizi, yahise asinzira. Misiyo y'umukobwa wacu Nyiramwiza yari arimo rwose urabona ko yari ayifunzemo neza, ndetse yatangiye kuba yabwira mama wiwe ati ubu ngubu tugiye kuba twagurisha ingingo ziwe imwe kuri imwe rwose, ati ntago yapfa gutya ngo abashe kuba yagenda gutya nta kintu asize. Ndetse mwibuka umusore hano bagiye kuba bakuramo ibihaha, impyiko ndetse n'ibindi bice by'umubiri birimo n'umutima ndetse n'ibihaha byiwe. Yari muzima mu kanya kashize, ariko kuba yatekereza kuba yazana igitekerezo cyo kuba yakigira umupfu. Abaganga baje aha ngaha rwose, bizinesi ziba zigomba kuba zakorwa, kandi niba urimo ideni ukaba ufite ibice by'umubiri wawe bigomba kuba byakishyura iryo deni kandi ubizi neza, nta cyatuma ubasha kuba utabikora ngo wishyure iryo deni. Umukobwa yakomeje abwira nyirabukwe ati ndakeka ari cyo gihe nako kanya ngo tube twareka abaganga bikorera akazi kabo. Abaganga nabo bari bishyuwe neza ndetse bagomba kuba bakora akazi neza, kandi akazi bashinzwe kuba bakora. Batangiye kuba bashushanya ku musore, ndetse mama wari uzi ko uranga yatangiye kuba yataka cyane, avuga ati mumvire ku mwana, ati mundekere umwana ndabinginze, ati mureke kuba mwamushushanya ibyo bintu rwose, ati gute umuntu wapfuye mwatinyuka kuba mwaza kuba mwamukorera y'imigenzo, ati mutoke, ati muve aha ngaha. Kumva umukobwa nawe yatangiye kuba yamwegera amubwira ati mama, ati se sinakubwiye ngo nzakwitaho, ati waretse tukabasha kuba twagurisha izi ngingo kuko n'ubundi we nta kintu zimumariye ko agiye kuba yajya mu butaka. Ati se hari hasi agiye, ati ingingo zo zazikenera ngo zimaze iki, ati reka tube twazigurisha tubone amafaranga tubone uko twishyura uriya mugabo tumwikize. Ati ntabwo yuko twatubwiye ngo njye nawe nitutamwishyura azatwica. Kumva ibyo barimo byose umusore ahangaha yari arimo ari kubumva, ariko adashoboye no kuba yakinyeganyiza, ari kuba yavuga ati mama, ati ndakwinginze babwiza ukuri ko ndi muzima, ati ngiye ntabwo ndi kubasha kuba navuga. Ibi ngibi nibyo bakubwira ngo utekereza kuba wakigira icyo utari cyo, Imana nayo ikabasha kuba yabigufashamo ikaguhana rwose. Ahangaha mama yakomezaga avuga utugambo twinshi. Umukobwa niko gutangira kuba yamukubita iki, ambwira ati mama wasaze, ati waretse tukaba twagurisha. Mama agiye gukubita umukobwa urushyi. Umukobwa niko kuba yazamura ikarita aramubwira ati ya nzu y'iwacu rega namaze kuba nayigurisha, ati 5,000,000 ziranga rwose, ati rero ndakwinginze, ati reka tube twagurisha n'izi ngingo z'umwana wawe. Ati se ntabwo uzaba ubohotse, ati hari icyo umutima uri kuba wagushinja. Mama niko gutangira kuba yakiriza aha ngaha, ati rwose umukobwa wanjye mbabarire. Umukobwa Nyiramwiza nawe wari wabamenye ndetse yamenye n'imitwe yabo, niko gukomeza ababwira ati ibyo ngibyo rwose ntabyo nshaka kuba nakumva muri aka kanya, ati icyo nshaka ngiye ni amahoro yanjye nawe. Ati se ntabwo mwiteguye ko kwakira cyangwa se kuba mwabana n'impinduka ziri kuba aha ngaha. Mbibutsa aba ngaba bose iyi ngiyi bari barimo yari imikino. Mama yatangiye kuba yapfukama abwira umukobwa ati mukobwa wanjye rwose ndakwinginze, ati babarira mama wawe, ati babarira mama wawe rwose, ati twabashije kuba twakubeshya, ati ariko ndakwinginze reka umwana wanjye abe yaruhuka mu mahoro. Umukobwa nawe niko kuba yamanuka aramubwira ati ariko mama, ati kubera iki utari kuba wanyumva, ati kubera iki utari kumva igitekerezo cyanjye, ati sinakubwiye ko nzabasha kuba nakwitaho, ati waretse tukaba twagurisha izi ngingo z'uyu musore, ati nawe rega ndabizi iyo aza kuba ari aha ngaha yakifuje ko ingingo ziwe zigira akamaro zigira kuri iyi si ya muntu, atari kundebera, ati ntabwo uri kubasha kuba wabyumva. Umukobwa niko kuba yahamagara Katiya. Kumva aka gakobwa kari kagiye kuba kaba akagore ka Samu kari kitwa Tiya, niko kuba yakabwira ati se ibi ngibi turi kuba twakora, ati uyu mugabo wawe sibyo nawe yari kuba yifuje aha ngaha. Mama niko kuba yakurura Tiya
arangije aramubwira ati baho wavugisha ukuri kubiri kubera ahangaha, ati bwiza ukuri uyu mukobwa rwose biri kuba byabera ahangaha. Ndetse ahangaha ni nabwo bakomezaga biriza akana ko kuba bakamanura ka Tia katangiye kuba kakikubita inshi kavuga ati kubera iki ndi umuswa, ati kubera iki ndi ikigoryi, ati gute natinyutse kuba nakivanga mu rukundo rw'abantu babiri ndetse bari bikundaniye babanye, ati ubu ngubu ni ubujiji rwose nabashije kuba nakora, ati kandi kuri uyu munsi ati mbasabye imbabazi. Kagakomeza kikubita inshyi. Ese ibi ngibi byari kuba byagarukira he? Byari biri kwerekana iyi shusho? Byari biri kuba byagaragaza iki? Umukobwa niko kuba yabegera arangije ababwira ati ibyo ngibyo noneho reka tube twabisubika, ati ibyo kuba bamukuramo ingingo ze, ati reka tubireke rwose. Abangaba si bo barose abaganga bavuyemo aho ngaho, ndetse batangiye kuba bakongera kurebana begura imitwe, batangira kuba baseka ndetse basekera mu mitima no hanze yabo bashaka kuba babigaragaza. Ese wakibaza icyari kigiye kuba cyakurikiraho cyari ikihe? Icyari kigiye kuba cyakurikiraho wakekaga ari iki? Ahangaha yatangiye kuba yabwira mukecuru ati wowe ihangane umwana wawe ari buze kuba yakanguka vuba kuko imiti bamuteye, ati nta kintu iri buze kuba yamugira wana. Ubwo ngubwo ko niko gatima yari ari kumurema. Umukobwa yatangiye kuba yababwira ati ubwo kuba twamukuramo ingingo byanze, ati ubu ngubu tugiye kuba twamutwika. Mwumva umukobwa wari uri ahangaha nawe yari yaje ndetse yisize insenda avuga ko ibintu byose bigomba kuba byaba ndetse ko aribo babitangije ndetse agomba kuba yabisoza. Buriya mu buzima bwose bubaho uzatinya umuntu ugenda agahimba ikinyoma ndetse agahimba cya kinyoma kimwe cyangiriza ku kigira igice cy'ubuzima bwawe cyangiriza. Uyu mukobwa uriya muhungu ngo ni Samu yaramubabaje cyane ndetse mu buzima bibaho kuko yaramuteye agahinda. Ibaze nawe gufata umutungo w'umuntu iwabo bamusigiye ugatuma awugurisha azi ngo yarapfuye ari kwishyura amadeni yawe, ngo ari kuba yaharanira icyubahiro cy'umuryango, mu nyuma agasanga rwose wowe urinezerewe uri mu bagore cyangwa uri gushingirwa abandi bagore. Ahangaha bakomezaga kumutera induru. Umukobwa nawe yari yarababonye ko iyi famiye ikunda ibintu by'amafaranga ndetse n'utudeni, agakomeza abwira mukecuru ko yamaze kuba yagurisha ya nzu rwose miliyoni 5 zifite hariya. Uyu mukobwa Tia niko kuba yakorora mukecuru ati ariya mafaranga ugomba kuba wayafata wa kintu we, ati ugomba kuba wayafata nayo tukayakinyereraho, ati kuko umuhungu wawe n'ubundi mu masaha make abiri ari buze kuba akangutse, kandi nakanguka ari buze kuba ashoboye kuba yagenda, ati rero urumva amafaranga turaza kuyarya. Mukecuru yahise abwira umukobwa ati ibyo ngibyo rwose ndabyemeye, ati reka tujye kuba twashaka impapuro zose zigaragaza ko uwo muntu yapfuye cyangwa se yitabye Imana agomba kuba yatwika, ari nabyo bakomeza bakubwira ngo iryaryema n'indyamirizi. Umukobwa nawe yakomezaga bareba ndetse akabihorera rwose. Barakwereka ahangaha mama w'umusore ndetse na wa mukobwa wacu Tia w'umukazana w'ubu ngubu baje biruka ahangaha, ndetse hari uwari wicariye ahangaha niwe Nyiramwiza wacu. Nyiramwiza yatangiye kuba yabwira mama w'umusore ati se ko mwagiye mukihererayo mugatinda, ati mwumvaga biri buze kuba byarangira gute? Ati muzi ko maze amasaha 2 mbategereje. Mama w'umusore Samu niko gutangira kubabwira umukobwa ati erega ntago byari byoroshye kuba twabona uriya mugabo, ati ntago biba byoroshye kuba wabona register rwose, ati kandi urabizi niyo ugombaga kuba yadusinyira ko tugomba kuba twatwika umurambo w'umwana wanjye. Ndetse yatangiye kuba yarebana na Tia. Niko kuba yabwira umukobwa ati ariko ndatekereza umaze igihe utaruhuka rwose witaye ku buzima bw'umwana wanjye, ati wajya kuba waruhuka njye na Tia turaza kubyitaho. Nyiramwiza nawe wari wamaramaje wamamuririje niko kuba yababwira toye rwose, ati ngomba kuba mpari kuko uriya ni umuntu wanjye cyangwa se ni umwe mu banyamuryango banjye bakomeye, ati ahubwo ubu ngubu mwakerewe, ati nabashije kuba namwohereza, ati kuko n'ubundi mpapuro bagombaga kuba bazidusinyira abandi. Tia ndetse na mama w'umusore kumva ko umukobwa yamashe kuba yamwohereza aho batwikira imirambo niko kugenda biruka. Umukobwa niko kuba yasigara avuga ati ibicucu gusa. Ndetse muganga ahangaha yaje kuba yambwira ati rero madamu, ati buto twika umugabo wawe cyangwa se rirangiza ubuzima bw'umugabo wawe, ati ni iringiri ry'icyatsi rwose, ati icyo usigaje ubu ngubu ati ni ukuba wakandaho rimwe agatangira kuba yavunguka cyangwa se yaba ivu mu kanya nk'ako guhumbya.
ahangaha umukobwa nawe yari ari kwikiriza ati yego rwose ndi kuba nakumva gatanu kuri kagenzi kako. Muganga agiye kuba yadukandira ku buto ngo umugabo atangire kuba yaba umuyonga. Umukobwa niko kuba yamwibwira ati se muganga, ati wareka nkabasha kuba nabyikorera umugabo wanjye nkaba namuvana kuri iyi si. Muganga niko kuba yamubwira ati ariko urabizi ko ibyo ngibyo biri buze kuba byagusaba igiciro kinini. Muganga niko guhita azamura hejuru ku gashati, arangije aramubwira tugombe kuba hari icyo ugomba kuba wanagama ahangaha rwose. Umukobwa niko kuba yamubwira ati icyo cyonyine atakira ahangaha nanjye nzi ubwenge di. Niko kuba yafata inoti arangiza azicomeka mu mufuka wa muganga. Muganga niko kuba yamubwira ati ubu ngubu ati uburenganzira bwose urabufite, ati ufite uburenganzira bwo kuba wakica cyangwa se niba ari muzima mugatabara. Kumbe barakwereka za nzererezi zacu mama ndetse n'umukazana baje birukanka cyane. Umukobwa nawe yari ategereje kuba yakanda kuri butangaha. Ubuzima bw'umugabo wari wigize umupfu bukaba burangiriye aho ngaho. Mama w'umusore yaje yiruka niko kuba yabwira umukobwa ati ndakwinginze, ati reka kuba wakora ibi ngibi, ati umusore ntago yapfuye ataracyari muzima, ati se urashaka kuba wakicira umugabo wawe. Umukobwa niko kuba yabwira mama wiwe ati ndabizi mama, ati ndabizi ntabwo ibihe urimo bikoroheye, ati kuba wabuze umwana wawe rwose, ati nanjye ndi kuba nakishyira mu cyimbo cyawe, ati ndumva uri mu bihe bigoye. Umukecuru we yari ari kuba yamubwira ati ntabwo ari ibihe bigoye, ati ndakwinginze reka kuba wantwikira umwana rwose aracyari muzima. Tiya nawe niko kuba yasakuza avuga ati se urabizi ko umuntu ushaka kuba watwika atakiri muzima atapfuye. Kumbe niba ari muganga, niba ari supervisor yaje ari kuvuga ati iyo nzoka ishaka kuba yatwika umuntu ari muzima ahangaha mu bitaro byacu, ati irumva iri gutekereza, ati se gute ubundi umuntu w'umugore ufite umwana cyangwa se wabyara n'abana akarera yaba agiye gutwika umugabo we akiri muzima. Wa mugabo nawe bahaye ruswa yatangiye kuba yabaza Nyiramwiza ati ese ibyo ngibyo biri kuba byavugwa nibyo? Nyiramwiza niko kuba yababwira ati muganga, ati reba ahangaha rwose, ati n'impapuro zasinwe kuri uyu muntu uri ahangaha dufite yabashije kuba yakitaba Imana, ati gute ngiye nabasha kuba nazana umugabo wanjye muzima ngo ngiye kuba namwica kandi ari muzima? Ubundi uko biba bigomba kugenda kose ikinyoma kiba kigomba kuba cyabasha kuba cyatsinda ukuri. Umukobwa Nyiramwiza atangiye kuba yababwira ati ese ibyo muri kuba mwavuga ahangaha mwebwe mubifitiye igihamya? Umukecuru niko gukomeza avuga ati ariko uyu mukobwa noneho ati yabaye iki ko yisize amavubi? Umukecuru niko kuba yakegera muganga, arangije atangira kwambwira ati muganga, ati mu by'ukuri umwana mugiye kuba mwatwika ataracyari muzima kandi ni uwanjye, ati se muragira ngo mbashe kuba nababwiza iki? Kumva ahangaha ati yawe ari we kazambya ndetse akaba n'uwazanye intonganya ndetse n'ibindi bibazo biri kuba byaba hano mu rugo, yari afite isoni aho ngaho. Umukobwa we ntiyari ari kubasha kuba yabyumva, ndetse mwibuke ibi ngibi akiva muri koma cyangwa se akiva mu bitaro yaravuze ati ngomba kuba nahangayikisha iriya famiye, ati kuko nanjye ibintu bankoze barambabaje cyane. Kumva ahangaha atiya batangiye kuba bamushinja kuba yazana seritifika ya fake ndetse ahangaha igaragaza ko umuntu yapfuye. Mama we w'umusore yatangiye kuba yamubwira ati garagaza ukuri ahangaha, ndetse Nyiramwiza atangira kuba yababwira ati iyi seritifika ni iya fake, ati rero gute mwatinyutse kuba mwagerageza kuba mwakica umuntu? Muganga niko kuba yababwira ati niba iyo seritifika ari fake cyangwa ari originali mugomba kuba mwabigaragaza ndetse mukagaragaza n'impamvu mwashatse kuba mwakica umuntu muzima. Uyu mukobwa atiya niwe wari wagiye kuba yatereshaho na kashe kuri iyo sinyatire cyangwa se seritifika yari iri aho ngaho, yari ifite sinyatire y'ibi bitaro. Wa muganga yatangiye kuba yababwira ati mugaragaze ko ari ukuri cyangwa se ari fake, ati niba ntabyo muba mwagaragaza, ati ngiye kuba natwika uyu murambo wanyu. Muganga niko kuba yaza ahangaha ndetse aza gukanda stati ndetse stop nayo yari ihari, ariko muganga niko kuba yaza ahangaha atangira kuba yakanda stati, bivuze ko umurambo w'umusore wagombaga kuba watangira gushya, ndetse umusore yari agiye kuba yazira umukino yisanzemo kuba yabeshya ngo yapfuye. Aho umusore yari ari umuriro watangiye kuba wakaka, ndetse utangiye kwaka umusore yatangiye kuba yararanganya amaso asanga icyumba yari arimo cyatangiye gufatwa n'umuriro.
urebe ukuntu umuntu azira ibyaha bye ndetse akazira n'imikino aba arimo gukina batazi uburemere bwayo. Umusore ahangaha agiye kuba yashya azize kuba yabeshya cyangwa se yakina umukino wo kuvuga ngo napfuye gusa. Ahangaha basigaye barira, mama avuga ati umwana wanjye, ati muntabarire umwana rwose ataza kuba yashya, ati muganga, ati ndakwinginze rwose icyo usabwa ni ukuba wadukorera subscribe utazacikwa n'agace gakurikira k'iyi nkuru yacu. Ndetse birangiye umusore wakanze buto ya start igaragaza ko umuntu agomba gutangira kuba yashya. Ese muratekereza bizaherera he? Bizarangira gute iby'iyi nkuru? Biraza kurangira umukobwa wacu Nyiramwiza abashije kuba yabona ubutabera? Ibi ngibi ubundi nibyo biba bigomba kuba ku bagambanyi. Ndetse uyu mwibutsa uze kuba wajya mu nkuru yacu muri komenti ube watanga igitekerezo cy'ukuntu uri kuba wayibona, ndetse ntibibagirwe kuba wadukandira like no kuba wakora share ku bantu bawe nabo birebera inkuru nk'izi ngizi. Dusize umusore wacu ari gushya ahangaha, ndetse byose biri kuba byaba niwe ubashije kuba yabyitera iyo ataza kuba yakina uyu mukino yakinnye wo kubeshya ngo yapfuye.